Ese urukundo rwaba rurangiriye hano? Ese urukundo rwa Nero na Nyambo rwaba rurangiriye hano? Guys, byaba bibabaje. Filime yacu Ibanga yabiha. Ese Ive yaba agiye gufatirana amarangamutima ya Nyambo y'akababaro agatamujyana? Guys, nkwaye ikaze hano kuri Venke Empire. Niba aribwo bwa mbere abugeze hano kuri Venke Empire, murabizi ko tubakunda cyane. Ndagusaba kugira ngo wakora subscribe, ubundi tugendane mu zindi behind the scenes za filime yacu Ibanga. Ese guys, kubona Dete arikoze, ese Dete koko yaba ari akazi yahawe, cyangwa se Dete nawe yaba yarakoreshejwe n'urukundo? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe niba uri umukunzi w'Ibanga. Ese Nyambo arakora iki? Ese Nyambo mu byo abonye arongeraho iki? Ese Nyambo aremera akomezanye na Niyo utemera n'amakosa yakoze rwa mugani ngo ayasabire imbabazi? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe. Ese Niyori we ararenzaho iki ku mafuti yakoze? Ese Niyori we ku makosa yakoze arayasabira imbabazi? Wenda ko Niyori tubona ari kwanga gusaba imbabazi, ese Niyori arakomeza agigire agende wenyine? Guys, turabakunda cyane. Ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri behind the scenes yose ya filime yacu Ibanga, ndetse na episode yari yose ya filime yacu Ibanga. Murabizi ko amasaha ari yayandi filime yacu ibagereraho. Ese guys, kubona Dete urukundo yaruneyemo byarangiye, urukundo rukaba rwagiye hasi, ese Dete yaba akunda Niyori, cyangwa se Dete yaba yarahawe akazi? Ese wowe iyo utekereje Dete umubona ute? Ndagusaba ibitekerezo byawe nimba uri umukunzi w'Ibanga. Ese Dete ubona atari gatumwa? Ese ubona Dete akunda Niyori bya nyabyo, cyangwa se Dete ubona ari gukora akazi? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe niba uri umukunzi w'Ibanga. Ese ubona Dete na Niyori bakundana bigashoboka? Guys, nimba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, murabizi ko ikintu cya mbere kiba gikenewe ni ukuba wakora subscribe kugira ngo ujye ubona benefits zose za filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Ese guys, Nyambo aremera ahumirize ababarire Niyori, cyangwa se Nyambo aremera areke Niyori? Guys, nimba uri umunyamuryango, murabizi ko tubakunda cyane. Ndagusaba ibitekerezo byawe bigira Nyambo cyangwa se Niyori muri kino gihe. Ese Niyori murabona atababaje? Murabizi ko iyo ukinishije ibintu aribyo bivagamo amarira. Niyori yakinishije ibintu ngo bari kumwigisha gukunda, none nibyo bimuvaniyemo ibibazo. Ese Niyori arakora iki muri iyi situation arimo? Guys, niba uri umunyamuryango, ndagusaba ibitekerezo byawe, kandi niba warakoze subscribe no kuri Venke Empire, ndagushimira wese mu neza, uri umuntu w'intwari. Urabizi ko iyi niyo channel yonyine kugeza behind scenes z'ubwenge, kandi murabizi ko ikintu tuvuze nta n'undi muntu ukivuguruza. Guys, niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndetse ukaba aribwo bwa mbere unageze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo wakora subscribe, ubundi tugendane mu zindi behind scenes zose za filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Guys, nimba uri umunyamuryango ukaba utarakora subscribe hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo wakora subscribe, ubundi tugendane mu zindi behind scenes zose za filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe wibonye Dete umubona ute? Ese Dete ubona akunda Nyambo by'ukuri? Ndagusaba ibitekerezo byawe. Ese Nyambo we aremera ababarire Niyori, cyangwa se Nyambo nawe aranyura izi nzira? Guys, niba uri umunyamuryango, murabizi ko mwahawe ikaze hano kuri Venke Empire, kandi nimba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, murabizi ko tubakunda cyane. Niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube twabagezaho ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Ndabemera cyane. Ngewe mba ndi Venke y'uri kubagezaho sura behind scenes za filime yacu Ibanga. Guys, rero murabizi ko tutizinga mu magambo, murabizi ko ibikorwa nibyo byivugira. Filime yacu Ibanga irahari, kandi namwe mukunda filime yacu Ibanga murahari. Rero twongere duhure y'amasaha tubagezaho episode ikurikira ya filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umunyamuryango, ndagusaba kutabura kuri episode ikurikira, kuko ni episode ugiye kuboneramo ibintu byinshi wari utegereje kuba wabona muri filime yacu Ibanga. Guys, rero ntagutinziye, twongere duhure saa 7 zuzuye tugukubita episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda.